ari mwetetese tuteraba kandi gahingwa yimbuto pazo kiri mandeme tipe igiye guhindura abantu kuba bakire pe antibeze iyo mbuto mbonye uturuka mu gico cy'ubuhinde leko antituze kalabo dezekiri tureba leko anti dezekiri mandeme le dezekiri iba imaze yijya kumera umufaranga azaza ameze nk'ayikawa la ko tutezeki ma antidore doze antitute kuko iyo mbuto dezo izageragezwa mu Rwanda ra antituze kerema izakwira kuri ahantu hose kera doze kuko izinjiza amadovize pala dezekiri mandeme tute laba anki ma antidezekiri tute laba atirebo ke antideze turezekiri ma anterebo kuko ari umugezi ngiye gufukura tezo kiri kandi umugezi mwebwe muri hano tuteze kiri muzayiboneraho tarazo kiri kuko umugezi mushwiragije kuri buri umwe wese uri ahangaha na patu teze kiri uyu mugezi tuze kiri uzashwiragira ugere kuri konte yawe telebo deze kiri kuko uyu mugezi dezo anti deze kiri ugiye kukwicaza ahantu utatekerezaga aho wirukanywe tuteze kiri mandeme kuko ukohereje ahandi h'umumapa la patu teze kiri mende ne tute kuku mugezi musuru mfukuye ma anze de zone tut ra antiti zekiri de tube ba antide kala zekiri uzagiri gushali de bode zekiri uzagira uza kicheki la ba antitu zekiri kukonde hite kima de zekiri mende ne kuko burikwe mungu mugezi uza wachi de zekiri uza uvomeshi chibindi ta de zekiri uza uvomeshi jikombe leko tute zekiri uza koresh umupira pako dezekiri kuko ari riba mfukuye kandi rirerire la kota zokiri uzibesha kitambika imbere yiri riba mfukuye ryawe la ba antitezekiri zamwica tala zokiri tutera ba antirezo tato zekiri ma antide turava aterezekiri hari abantu babuze bagiye kugaragara paradoze kiri mwari mwarababuze ariko mwakire kubona abantu banyu lebo tute kuko mbahaye guhuzwa n'abantu mutati herukanaga mendone tute geze kiri nge kubona mbona amaso manini cyane ndagirwa ngo uko ni ku ijisho ry'uwiteka rigiye kubagenda la patute rebo ansi dizo kiri ma tala do de tireva anti de zekiri do je kiri ma teto de nebo zeki jiyari etaje jie kuba kwa mumuji wa tigari de do zeki kani etaje wa jekushe echi menyetu jikome echani chichibumbano rebo zekiri mando ne ture de zekiri mando ne cho chibumbano rimia do zekiri chichinjira la kote te zekiri hajie kuba hukurgo ebga maso bugishi chani le kwa tute zekiri do ne tute uza kire ba wese azajya rwara amaso akomeye ndetse si ngombwa kuba mubaga la patute zekiri ma tureba la kotute zekiri entereba tute la ba anti de zekiri mando ne tute la ba ture zekiri hari bitaro bikomeye bitatu bigiye kubakwa la kotute kandi ibyo bitaro bigiye kubakwa de zekiri bizajya bivura indwara zikomeye la tote zekiri ariko si ubuvuzi gusa tele don anti de zekiri kuko hari byihishe rebo anti de zekiri mube maso musenge reto taro de zekiri mando ne rekota zekiri buruku zajya usinya mu gitabo cy'ibyo bitaro leva anti de zekiri mando ne tureze metuteraba niko redo zekiri uzaho tuhinduka undi muntu wundi rabo tute zekiri bazagukoraho ryake rabo anti de zekiri ariko usigare uri wese ariko imana yaravuze na serikayi ari konona mushi wa serikayi bere ya ari kwa kakame kanon haleluya pastafani aba daimoni bari bateje impanuka nyinshi bari bateje urupfu bari bateje indwara zikomeye mu banyeshuri yego ariko muri aya masengesho imana yaravuze ngo wabahumura yego haleluya abana ba wasimazi ubavuge mu mazina bagarura ibereho bagarura ubuzima babeho nona dukuye ibitambo by'abadayimoni ubuzima bwawe uyu mwaka kwezi kwa cumi na kabiri Ne?
Ahantu batekezaga ko azamuka gutya. Oya. Eh. Araterera mu ndari kuzamuka ubwo koti. Kubwa ibibazo. Ukare mu nsozi ibibazo kabona ko ibisa. Ko kuzamuka byoroshye bitewe n'icyo ushaka kuwiteka. Mhm. Araterera. Yego. Ni iki kigano cyangwa se iritangazo ryo gusengera hano gusenga ya masi iminsi 7 waryo ubishye byayo waryo ubishye. Kujumpa Zangura pastor ari kwigisha ari gusengera abafite ibibazo abagiye baraterwa n'abadayimoni uburyo bwinji bitandukanye umuka mubi ubwo bashobora gahunda yo gusenga noneho ahita kuca na ya ishusho ino minsi abishyizeho ngo niyake atapanga aya masengesho y'imisirindi yego urumva mu mutima womeze ute kuba uyu munsi wabonye pastor Fane tekeza kari wenda bajya kumubona kuri YouTube umukana mwana avugana akubone mwabona nyimbona mubone birashoboka kari ku mugambi w'Imana kandi sino gushidikanya uko sinari muzi sinyaranzi wetse kusura kumureba kuri YouTube kuri channel ye cyangwa se nibindi binyine n'izindi ngo tambutsa ubwo ngigera hari amumuge ku mugezi namukubisa amaso mbwira mugenzi wanjye twari turi kumwe ndavuga ati ngingiye uko muzi nuriya ubwo rero noneho tuje guhura nawe turamenyana nurebe umutima nese nezerwa ndavuga ati uru rugendo cyangwa se amasengesho ari ku mugambi w'Imana avuga ati aya masengesho ari ku mugambi w'Imana ko cyari umuntu wampamagaye ugatungura ugatangara gutangara ni mugihe twebwe iwacu dusanzwe turi abaturage basanzwe yego namwe ndi muri abasirikari ahubwo noneho twebwe dufite ko tuba mu cyaro ubwo urabyumva neza ndicaye ndakubona ndakumva none rero ubwo tubonanye tubona ngo ubone igitunguru sinari mbizi kandi n'izi za kamera zanyu cyangwa se ibintu twabiteganyaga twabiteganyaga Mu byukuri waje wizeye iki kuri uyu musozi wa Kanyarira ni umusozi ugoye kuzamuka ndetse mu byukuri ntekereza ko umuntu awuzamuka afite intego umuntu udafite intego ntabwo yazamuka hano birumvikana iki kintu waje wizeye cyangwa se wumva wizeye kiri bukoreke ku bw'uko akanagiye kuri uyu musozi bo kucizeraho ni byinji nizeye reka twizamukire ngingiye ku buhamya bwa benshi bavuga hano yego ngavuga ati imana ndacumva nayo eh si umuntu si mubyara wanje sinatonganye nayo ibyo imana yakoreye abandi ko byagenda kose nanje imana ndi umwe mu biremwa byayo yego ikibumbano cyayo kubw'ibyo rero uwiteka imana ishaka umuntu ucishe bugufi ujye kuzamuka uno musozi biragoye yego birashoboka ko arimo wenda bawuzamuka bagiye gushima cyangwa se ibyifuzo nganje ariko nanjye ngingiye ko Imana itanyanga ku ingunda ndavuga ndi nanjye ibyifuzo byanjye Uwiteka aragomba kubisubiza nzamutse uyu musozi kandi ndi kubyumva no mu mutima wanjye uko wari uremereye umutwaro wari urimo
ndikumva unezerewe watangiye kugenda wumva uruhuka ugenda yego buhoro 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 ndikumva nezerewe yego Imana ishimwe cyane murabona ko uyu musozi cyangwa se aya masengesho rutangaza hari abantu babyumva hari abantu babyitaho yewe naba turi kumwe hari n'abandi turi busange hejuru hari n'abandi bari mu bihugu bigiye bitandukanye kandi nabo turi kumwe muri aya masengesho y'iminsi irindwi ndetse twanazamukanye n'uyu musozi mu buryo bw'umwuka mu buryo bwo kwizera ahantu rero niba wari uri mu kazi niba wari uri kugira ikindi kintu cyose wakora fata umwanya ntabwo ari amasaha menshi nimusengane natwe rino sengesho ryo kuzamuka hano hantu ubundi mu by'ukuri ni iki kintu cyatumye uvuga ngo mu bakozi b'imana benshi bagiye batangaza amasengesho kuzamuka ku misozi yo kujya ahantu uvuga ngo nize pasitakani kariwe twazamuka mbabona byizeye cyane mu kiganiro yatanze yagaragaje ko bizakombere bigeze munsi abana ahubwo mu kwigisha yagaragaje abana bari kuvura n'imyuka mibi mu mashuri noneho kubaterwa n'izindi mbaraga imbaraga itarebwa n'umwana w'umuntu imbaraga irebwa n'imana itanyuzwe n'imana abana bamwe bagahura na za gisida abandi bakarwara uburwayi butandukanye ubwo numva umuntu ufite izo mbuhwe ku mwana utari uwe kafite umutima w'ukunda imana ukuntu ukunda igihugu turiya rero wakwifatanya nawe niba dusenga niba hari abamasengesho gusengera bamwe bo tuzi nabo n'abatazi nanjye nifatanyije nabo abo bene data cyangwa se ababyeyi bafite abo bantu uko basubizwa nanjye mfatanyije n'abo bandi niko ibyanjye byasubizwa ngabasengera kandi nanjye nisenge yego niyo mpamvu urangije ufata umwanzuro uravuga ngo reka nzamukane na fani kuri uyu musozi gusenga yego reka tuvuge ngo imana ikumvire kandi icyifuzo kiremereye umutima wawe uyu munsi Imana igisubize kandi ibikorere kwiyubahisha amen turashimira Imana ko twatangiye umusozi twatugeza aha ngaha amahoro Imana ibahe umugisha abari badukurikiye mwese urugendo twakoze kuva epfo hariya twatugeza aha ngaha Imana ishimwe rero tugiye kwinjira muri gahunda y'igitaramo yo gusenga kugira ngo twumve n'ubutumwa bwiza nk'uko twajyananye n'abakozi Imana bagiye batandukanye ndumva rero tujye kwakira Pastor Shimiye atuyobore muri gahunda noneho zose ziri butukorerwa hangaha none turagaruka dusenga kandi nzi neza turakurarikira kubana natwe nzi neza kuza gutega amatwi nutangira iki kiriteraniro tugasozanya uri bubone igitangaza cy'Imana mu mwanya turaba dusenga mu mwanya turatwinginga Imana mu mwanya turumva ijwi ry'Imana turabona ukuboko kw'Imana rero nturangare ntuhuge ntugire mbese nahubura ngo bamaso nzi neza ko hari cy'Imana ivugana natwe hari cy'Imana igiye kuvugana ntabwo wazamutse umusozi mu buryo bwo kwinginga cyangwa amasengesho maze iminsi ukora ngo uvuge ngo uratahira aho ngaho twese turatahira hamwe kandi dutahanye icy'Imana yaduteguriye kuri uyu munsi rero Imana ibahe umugisha reka dusenge kugira ngo tubashe guhuza umutima tubashe kwinjira muri gahunda tujye kujyamo y'igitaramo cyo kuramya Imana no kwihimbaza Mana y'icyubahiro cyose data gitare cy'amahanga ngushima ubuntu bwa n'imbabazi zawe ngushima gukora kwawe ngushima gukomera uri Imana nyamana uri Imana ikiranuka uri Imana ikora Mana turaguhamagaye kugira ngo ugaragare kuri uyu musozi wa Kanyarira twazanye ibyifuzo bijye bitandukanye by'abantu badutumye abantu arabatwandikira abaduhamagaye n'ababuze uko bahamagara ari ku mitima yabo bagiye bakurikira ibiganiro bahuye n'ibibazo hari byinshi bitugoye nasomye ijambo ravuga ngo muhamagara abagore bazikuri ngo baze barire tuje gutabariza kuri uyu musozi twazanye n'abagabo twazanye n'abagore twazanye n'abakobwa kuko hari icyo duceneye nyiringabo Imana isumba byose umuntu wese ukudukurikiye abone ubutabazi buturuka iwawe abone gukora kwawe abarwayi bakize ababuze ibisubizo abarwaye indwara z'amayobera abana babuze ubwenge umwami wanjye barushe abaremerewe abarijwe n'amadeni abarijwe no guta abga hari ngo zasenyuke ababuze urukundo ababuze mwana barebasohorwa abo bose data turabikore turabizana ngo nuko mu Kristo ngo ageze
ku musaraba ngo aranyije ngo ibyari biri muri ho byose byari mu ruje byose ngo abitura hasi mana tuje kuri uyu musozi tuje kubitura hasi kugira ngo tubashe kubona umusaruro turuka imbere ya mwana imana mabere arikoze nk'ababyeyi kuko hari abantu babahondagurirwa inyuma turakwinyize mana kugira ngo ugaragare bano nato tugire neza muri bihe tugiye gukora ibihe tugiye gusenga wumve gusenga wumve gutaka Mana tura hatari ko twaje gutera waraza turi hano kuko ari abantu tuze bari muri America turi hano kuko ari abantu tuze bari muri Australia turi hano kuko ari abantu twazenye bari mu gihugu cyacu turi hano tuzenye bari ku migabane y'isi gitandukanye ariko bahembuka iyo badukurikiye bahembuka iyo babona hari bari mu kazi hari abaryamye hari abantu baduhamagaye tugira ngo jewe ndi narwaye paralyse ndagira ngo muzamukane umusozi uwo tumuzamukanye umusozi mana hari umuntu wavuze ngo maze igihe kinini n'imyaka ine nabuze urubyaro mana tumuzanye kuri umusozi kugira kuri umusozi muterere y'inda kugira ngo abashe kubyara mana hari abamaze no gutwita ariko baguwe nabi hari abo birukanye hari amabaha amaretre mu kazi mana turakwinyinze kugira ngo ibintu bisobanuke tuje kuri umusozi muri amasishi misirindwi tuje kunyaga ibyacu byatwawe umwanzi yatwaye Felicite bicariye mu izina rya Yesu reka witamure mana Turaguhamagaye mana hari byinshi bituzanye hari ubuzima bugoye hari ubuzima bwo gupfundikanya hari ubukode hari abasomazu ushize twazamutse umusozi duhura n'umu mama bari basohora mu nzu duhura n'umu mama wazanye abana be mana ndagushimye mpagaze kuri umusozi ko wamugaburiye kandi ukamwishyurira inzu uyu munsi akaba afite icyakora twarabibonye mana tikeshi tuzamutse imisozi tukabona ukuboko kwawe ntabwo turi hano ku bwacu turi hano nk'igitambo twaje gutambira abandi turi hano n'abantu b'ahantu badashobora guhaguruka ngo baze turi hano kuko hari abantu bari mu kazi batabonye ibyo basiga mana hari n'abasize akazi kabo turi hano turi kubona abantu bavuye za Rubavu turi kubona abantu bavuye Nyanza tukubona abantu bavuye Muhanga tukubona abantu bavuye Huye mana bo bose natwe bavuye i Kigali ntubyibagirwe ubyibuke mana mu izina rya Yesu hari abantu makontra yabo yahezaho ariko tuzi ko ushoboye mana tuzi ko wabikora bagasinyirwa kontra byahagaritse byongere bihaguruke tuje kubura amadosiye mu izina rya Yesu byo twasezeranyijwe tutabonye mu izina rya Yesu mana ntago ujye ubesha ariko abantu barabesha abantu batwigira kubesha abantu baratubesha baradutaye yo barambiye ngo mu byo yakwirengagiza umwana we ariko data we ntago watureka mana Urugo atumugaba akagenda akamutana abana ariko ukabarekera umugabo atumugore akamutana impinja ariko abarekera shamba rya nabi kavuga ngo nzakubita ababyeyi ngo ndere impfubye mana warahabaye ujye ubikora ndagushimye mana ko ibyo giye kubikora hari abafite amazu ku isoko babuze abayagura kubera ibyo bahikagiye tuje gutsinda umuroza tuje gutsinda umuroza turategeka umuroza pe turategeka umuroza pe turategeka ibyakudindizaga bihagarare mu izina rya Yesu mana ndagushimye umugaragu wahagarara ahangaha ayoborwe nawe umwuka wawe amavuta mutembe nk'amatembye kuri Aroni akamanuka mu mutwe agatemba mu bwanwa ngo ndetse no kwincunda z'imyenda ye ndakunyize mana ngo igaragaze mu izina rya Yesu amen Haleluya haleluya Imana ifite imbaraga kandi Imana ishimwe Pastor Fanny Imana imuhe umugisha twaje hano kugira ngo dusenge Imana icya mbere cyatuzanye no gusenga kandi mu gusenga byose birashoboka haleluya haleluya mu gusenga byose birashoboka kandi ndabizi neza ko Imana twiringiye ari umuremyi kandi ubwo ari umuremyi akaba n'umutware n'umutabazi kandi ubwo Imana itabara rero haleluya ndabizi neza ko yavuganye natwe ari Imana yo kwizerwa ubwo ari Imana yo kwizerwa ntigire ubwoba Yesu aracyahari kandi ndibiri ibanga rikomeye mu gusenga byose birashoboka mu gusenga byose bigiye gute birashoboka umufilozofe umwe baramubajije ngo yari amaze gusaza ari hafi yo gupfa bamubajije baravuga ngo Imana iramutse ikugiriye neza ukagwaga nko mu myaka 18 mu buzima bwawe wakora iki avuga ngo nakora ibintu bitatu
batega amatwi bazi ko hari ibintu bikomeye agiye kuvuga mu filozofi kandi hari ukomeye. Wakora iki? Abati njye nakora ibintu bitatu. Aha, icya mbere nasenga. Icya kabiri nasenga. Icya gatatu nasenga. Ufite uwo mu gusenga hari imbaraga zikomeye. Ok, munyemere turirimbe. Bansengeye, munyemere turirimbe. Turirimbe indirimbo ijana mirongo itandatu na kane. Hanyuma twije amavuta yo kuririmba. Aleluya. Yesu, Yesu azagaruka tujyaniwe, tugumane nawe iminsi yose, nk'uko bisezeranye natwe. Azaza, ntazatinda. Yabisezeranye natwe. Azaza, ntazatinda. Nk'uko yabisezeranye natwe. Haleluya. Azaza, ntazatinda. Nk'uko yabisezeranye natwe. Haleluya. Azaza, ntazatinda. Haleluya. Haleluya. Bibutse ko mu gusenga byose bishoboka. Mu gusenga byose birashoboka. Haleluya. Zaburi ya 23 yari yanditse umuntu umwe witwa Dawidi. Dawidi umwami afata gitari araririmba avuga ijambo rikomeye. Avuga ngo Uwiteka ni umwungeri wanjye sinzakena. Andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi. Andyamira no rw'amazi adasuma. Asubiza intege mu bugingo bwanjye. Haleluya. Ageze hepfo gato aravuga ngo naho nanywa mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinda ikibi cyose. Teki polas egrobai. Mbabwire ngo Uwiteka ni umwungeri wanjye njyewe sinzakena. Nashaka hazadayimoni 15,000 ntacyo nzaba. Nashaka hazabaza 28,000 ntacyo azaba. Nashaka kwezi ibitega 7 nta nicyo uzaba nawe. Wibutse neza ko Uwiteka ni umwungeri wanjye sinzakena. Ageze hepfo gato hari umurongo nkunda. Avuga ngo anunganyiriza neza imbere y'abanzi. Haleluya. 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 Anunganyiriza neza imbere y'abanzi. Sijya gusaba ngo asize amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kiraseseka. Wibutse neza ko wowe twazamukanye uyu musozi. Wowe turimo gusengana amasengesho. Wibutse neza ko hejuru y'ibyakubayeho hari umugambi w'Imana. Wibutse neza ko hejuru imbaraga z'abadayimoni hari imbaraga z'Imana. Haleluya. Uwiteka atunganya neza imbere y'abanzi bawe. Uwiteka atunganya neza imbere y'ibikurwanya. Uwiteka atunganya neza imbere y'abaguhiga. Uwiteka atunganya neza imbere y'abakwanga. Haleluya. Amen. Shelela bakila. Imbere y'abarozi Uwiteka atunganya neza. Amen. Imbere y'abakuvuze nabi Uwiteka atunganya neza. Imbere y'abashatse kupfa Uwiteka atunganya neza. Siko pray kandi yavuze ngo aragusiga n'amavuta mu mutwe. Amavuta mu mutwe. Amavuta. Haleluya. Amavuta yo kwishima. Amavuta y'umunezero. Amavuta y'igikundiro. Hey, haleluya. Amen. Kala la sike, beho le fo, hey. Amavuta yo kuvugwa neza. Umwe yaravuze ngo ama la kite plus egregope en mai. Haleluya. Yaravuze ngo kuvugwa neza biruta amavuta atamye. Wibutse neza ko Uwiteka gusiga amavuta yo kuvugwa neza. Amen. Samavuta. Amavuta. Haleluya. Haleluya. Wibutse neza ko hejuru y'ibyo ubona Uwiteka ni umwungeri wawe. Hanyuma Dawidi ashima kuvuga ayo magambo avuga ngo nanjye rero kubw'iyo mpamvu nanjye nzaguma mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Ntabwo nzahava nzahicara. Mu yandi magambo njyewe azicara mu nzu y'Uwiteka nicare sinzahava nzahaguma iteka ryose. Muvandimwe
mugume muzave mu nzu y'Imana muzave kuri Yesu bakuvuga umugumeho bakwanga umugumeho bakwirukana umugumeho haleluya ubwo uzagenda kose uwo twizeye uri umutabazi nabonye Imana itabara nabonye Imana ikiza kandi mwindibutse ko uko hari igihe cya kera n'umunsi nikukiri nabwo ihinduka Pastor Fanny Imana yagutumye ku bantu ngo tubasengere twirukane impfu yego twirukane abadayimoni yego mu bana mu banyeshuri mureke mbabwire abavandimwe Imana yagibeshya yego ariko uyu munsi turabirukankana nanubwo tuva nanubwo turi bashyirwa ku mpumanga y'umusozi oya turabasha tubarye haleluya Uva nabwiye abantu ngo nakuzanye gusaba dayimoni ku musozi akumuze kanya badusange mu butayu mu dasana tu yabantu ngo mu nyanja harimo amafi turya wowe turabosa tubarye nona bashe turabosa tubarye c'est fini haleluya amen haleluya amen haleluya Tabala kita rabasika uwiteka n'umugeri wanje sinzakena tekile bola stivoa aturyamisha mu cyara cy'ubwatsi wisi birashaka kuba uryama ahantu haryana uyu munsi urahava baryana uraryama ahantu hataryana birashaka kutaryamaga hari ijya abantu bisha ko baryama ari ukwegama ari ukwegama hari ijya umuri bako haryama kandi ari kubyuka Aya wa my dear uyu munsi ugiye kuryama mu izina rya Yesu uri musinzire mu mbaraga zo kwizera urabakira igitangaza nona urashyirwa ko kw'Imana mu izina rya nde haleluya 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 oya hari kuryama akaba no kwegama ubwo suri mu biki hari kuryama akaba no kubyuka wowe uraryama utumusinzire ugasinzira ukangagurika nkuri kuryama urarota nabi ugasinzira mu gitondo nkuri kuryama uri kubyuka wowe urarota ibiceri urarota abakwirukankana urarota abarozi urarota uguruka ugwa mu mazi mu nyanja ubwo suri mu yayi ntabwo uryama tujye guha ibitotsi uyu munsi wa none sifa kwa mungu sifa kwa mungu paste namaze gushirirwa ko uko imana ari cyagiye cyakera uyu munsi ni kwikiri iyazuye razaro iyazuye razaro uyu munsi aracyazura iyakije ibirema ku rusengero rwitwa byiza none uyu munsi aracyabikora twavuze ngo amen twavuze ngo amen iracyabikora iracyitwa uyu munsi garagare haleluya iragaragara umeri kazana umuriro uwo musozi akanyarira uyu munsi gire gute igaragare mu izina rya nde rya Yesu twavuze ngo amen dufite imana yumva amasengesho dufite imana yumva amasengesho iyo twizeye irakomeye iyo twizeye irakomeye dufite imana yumva amasengesho dufite imana yumva amasengesho iyo twizeye irakomeye iyo twizeye irakomeye haleluya amen nabonye imana ikiza ikirema mushura arabyibone n'amaso imasaka ikirema kimaze imyaka icumi turasenga bafite inyanja bamigari igira imuga imana yabanga haruka mu izina rya Yesu gari kwa gatanu eneko la pisa iranda bo ku wa mbere saa munani azaba agenda uyu munsi Bosco ni muzima aragenda n'uyu munsi kuri musozi imana ikora igitangaza mu izina rya nde rya Yesu munyemeye twakije ijambo ry'imana kacyo twakije pasta tujye kwa cya pasta Flavi agwa igitabo hanyuma amasengesho twasenze na satani iri hano na dayimoni nimwe ngwino hano akira bwiriza sha umeka haleluya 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 amen abakunda Yesu munzamuriraho cyane cyubahiro cy'Imana hejuru haleluya abatangiye kumva Imana munzamurire cyane cyubahiro hanyuma mugerageze mugitinzeyo haleluya hari igihe tuzamura amaboko dutega lift hari igihe uyatega imbere y'abana b'abantu iyo bakoma gushyiramo na bitanu haleluya noneho mureke tuyatinzeyo Yesu agiye icyo akora haleluya aza kureba amaboko n'icyo yatumye yamanuka haleluya hari ibyo utigeze ubasha kubwira Imana ariko uzamuye amaboko Kristo yongera abyumve haleluya hari uburwayi utabashije kuvuga ariko ukizamura amaboko uwiteka atangira abikore hari ubusa butavugira imbere ya
abantu ayiwe data nigeze yumva umugabo ngo Petero na Yohana baramubwira ngo wowe gusa dutumbire gahunda no gutumbira gahunda no kuzamura amaboko kuri uyu musozi yongera uzamura amaboko ubwire Imana ngo na cya kindi na bya bindi kirebe na bya bindi navuze na bya bindi nabonera formire na bya bindi bimeze nkaho nabiranditse na bya bindi bimaze iminsi na bya bindi bimeze ko kundi Imana byumve oya hari n'ibiri imbere byari bikwitegeye byari bigukanuriye byari biguhanze amaso byavugaga ngo uzamwara byavugaga ngo ntibizemera bishoboka byavugaga ngo dushyizeho amatariki haleluya ngo hari n'abamaze kugerayo ngo n'abandi bari mu nzira ntago nzi aho ugeze ariko ndashaka kukubwira ngo uyu munsi Uwiteka kumbera umuntu eme agutwaze umusaraba banza usomere ijambo ryo muri Filemoni haleluya Filemoni agira igice kimwe noneho nsabire uhereye nko ku murongo nk'uwa 20 haleluya amen hari umuntu wagezeyo hari iyo mikoro perezi iyo mikoro dusome mu izina rya Yesu aravuga ngo bibe bityo mwene data haleluya nubonemo umumaro bibe bityo mwene ayiwe abantu twazamukanye bimere bite bimere bite aha mwene data mubonemo umumaro mubonemo umumaro unduhura umutima muri Kristo haleluya nafashijwe we ariko wakinwe kuki usomye iri jambo mfungiraho bibiliya ngo tuvuge Imana wenda ya kuvuga Imana haleluya hanyuma ijambo riravuze ngo umbere w'umumaro yego noneho ntagari kumberamo w'umumaro ngo birangire nanjye nkubonemo w'umumaro dufite ikibazo hari abantu tubera w'umumaro ntibatubonemo ab'umumaro noneho nta nubwo ari ukumbera w'umumaro ngo ukindi umbere w'umumaro mbonyemo w'umumaro noneho unduhure umutima nimvuga iki kintu nkeneye ko nduhura umutima nanjye nkakubonamo w'umumaro kandi nkibutse ngo na Yesu yakeneye umuruhura umutima birangiye ngo kimutegereje bamuhereza Simoni ngo naza mutwaze umusaraba ndagira ngo nkubwire ngo muri iyi minsi Imana ikuremera umuntu wakuruhura umutima nimba Kristo yarakeneye Simoni nawe ukeneye umuntu kandi Imana iguhuza n'umuntu hari umuntu waguhuza n'amasezerano yego wibutse ngo amasezerano umuntu ntago Imana imanuka mu ishusho y'ubumana ikoresha umuntu nk'uko hari abadayimoni Satani akoresha bagaza gusenya amasezerano yakoresheje abantu niko ngusabiye ngo Imana iguhuze n'abanyamumaro Imana iguhuze n'umuntu uribuze kuguhuza n'amasezerano yawe akaguhuza n'icyo Imana yakuvuzeho ntago ukeneye abantu benshi kereye umuntu umwe w'umumaro umwe w'umumaro haleluya iki ni igihe haleluya iki ni igihe Pawulo yari arimo avugira Onesimo bahuriye muri gereza arambwira ati Filemoni mwana wanjye twabanye ngiye kukubwira uri umuntu yego nari umukeneye ariko ndakwitangiye twari tubanye mu bihe nari mukunze nubwo yaba yaragukoshereje ariko ndagira ngo mubwire ngo yambereye umumaro ndamukugaruriye akubera uwo mumaro aramuvuganira aho Onesimo atari buzivugire aho Onesimo ibyaha byose byamuregaga ariko aravuga ngo nemeye ko yakubera umumaro uyu munsi Imana iguhereza umuntu uguprezanta uyu munsi Imana abagushinja bo babaye benshi abakuvuga byinshi barabonetse ariko turi ahangaha turi imbere y'Imana Imana ikuremera umuntu w'umumaro Imana ikuremera umuntu w'umugisha Imana ikuremera umuntu uguhuza n'amasezerano Imana iguhuza n'umuntu ntabwo ukeneye abantu benshi ukeneye umuntu umwe kugira ngo Imana iguhuze nawe haleluya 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 mu gihe cya Hana ntabwo Hana yari akeneye abantu benshi iyo akeneye benshi bapani n'abari bahari iyo akeneye benshi n'umugabo we yari agihari ariko ntacyo yari yaramumariye Imana iramuhaye azamuka ngo aragenda ajya kureba Eli Eli aramubwira ngo noneho ubwo wari uri mu gihe cy'isindwe Ana yari ari mu
mu bihe bimwemereye yarageze igihe yajyaga nagerageza kuvuga imana bakamubona nk'umusinzi kubera ibibazo yavuga bibyumvikane yavuga nibigaragare kubera igihe cyo kudandabirana kubera igihe cy'ibibazo kubera igihe kiremereye agera igihe wageze no mu rusengero haleluya niyahabwa icyizere ntibamugirira icyizere bamurebera muri karande bamurebera muri kavukire ariko ngo imana iravuga ngo mu gihe gikwiriye noneho ndacecekesheje nkuremeye eri ijambo eri yamwaturiye ryakoze umumaro ku buzima bwe narindi ni ijambo rivuga ngo imana ikuremere umuntu w'umugisha imana iguhuza n'umunyamumaro imana iguhuza n'ufite ibyawe imana iguhuza n'ubuzima bwawe haleluya reka dusenge imana data turagushimye kandi turakubashye ubwiza bwawe mwami buri aha hantu imbabazi zawe ziri kuri buri wese ugukeneye ineza yawe nigume kuri buri wese ukeneye ko umuhuza n'umugisha umuhuze nawe kuko nzi neza ko araza atari umuntu ahubwo ari buze ari akaboko kawe mu muntu nzi neza yuko hahaguruka umuntu azi ko ari izina runaka ariko ari imbabazi zawe ari ubwiza bwawe buciye muri we uduhuze n'abo muntu Daniyeli yarasenze igihe kinini haleluya ariko igihe cyari gikeze kugira ngo hagire abamedi n'abaperesi bavaho wohereza marayika mu gihe gikwiriye ye turi kuri uyu musozi uduhuze n'abo umugisha uduhuze n'abamarayika bawe uduhuze n'ineza yawe ubwiza bwawe ukomeze kutubaho none n'iteka ryose amen uyu munsi imana iguhe umuntu w'umumaro iguhe umuntu w'umumaro kuko umuntu arakenewe mwibutse ko umuntu akenewe haleluya ntabwo wakwitwaza umusaraba wenyine ntacyo wakwikorera ariko imana iguha umuntu arakugeza kure nanyeneye umuntu dufite itorero ariko ntabwo twarikora dukeneye umuntu dukeneye umuntu uyu munsi haleluya imana iguha umuntu mu izina ryane ndamuguhaye ariko ubu umumaro mu gihe gisa nk'iki hanyuma imana iguha umuntu w'umumaro ku buzima bwawe ariko nuko turimo gusenya nawe uri na kure nawe turaba umumaro ku buzima bwawe se turaba umumaro twebwe twazamutse we uraryamye cyangwa se uricaye turaba umumaro nyamara haleluya usenya nka bakamera abahungu saba umumaro kujya mu kibumbe n'ikiganiro nawe ni umumaro ni umumaro ku buzima bwawe n'abakobwa barari dore b'abakameramani sha imana ibahe umugisha haleluya hanyuma ndashaka ngo tuze kwinjira mu mwanya wo kumva ijambo ry'imana turafata igihe cyo gusenga kuko twaje hano kugira ngo twumve neza umugambi w'imana twumve icyo imana ishaka kuvugana natwe twumve neza icyo imana ishaka gukora ariko mama imana yagukijije imana ikuyemo uburwayi wowe haleluya imana irambwiye ngo igukuyemo uburwayi nonaha kandi siri purasi nonaha ntabwo ari ejo ni nonaha iravuze ngo ikoze igitangaza ku buzima bwawe haleluya uyu munota iyi sogonda fini terimine olasi kerago emo puresiti kedo mesha groben forasiti kedo wisiti kinmayi ero deresiti kerevasiti mo ndabona umusozi wuzuye ikirere cyuzuye ikiganza kiratwikiriye abantu ikiganza imana iravuze ngo imanukiye hano kuri uyu musozi haleluya imana imanukiye kuri uyu musozi imana ikoze igitangaza yaba uriwe hano yaba uriwe utwumva imana ikoze igitangaza ku buzima bwawe kanakire pasita fani aza twigisha ijambo ry'imana pasita fani zana igitabo hanyuma mukatuhare dufate umwanya dusenga imana ikiri bubere hano imana iyikizi hari igitangaza gikomeye imana igiye gukora mu izina rya yesu uvuge ngo amina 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 haleluya haleluya tuzamure ibiganza duhe imana icyubahiro imana imuhe umugisha reka dukomere amashyi umukozi w'imana Flavia avuze amagambo meza tukiri kuri uyu musozi imana iguhuze n'umuntu nguwo umumaro ku buzima bwanjye yesu ashime hari impamvu imana yemeye ko uyu nguyu Filemoni ajya muri gereza Onesimo niwe ajya muri gereza kugira ngo asangeyo Pawulo nawe uri muri gereza
abyumvise uyu munsi uyu Onesmo yari ibandi yari yaribye Filemon yari umukozi we aramwiba aramufungisha bwira mugeze ngo ari byagufungishije hari gereza urimo iyi gereza ariko iguhuza n'umukozi imana ukiri muri iyo gereza ako kantu kugira ngo ibyawe bibohoke kubera kuba umumaro nanjye nka kugira umumaro timaracu cyubahiro haleluya iguhuze hari impamvu uciye muri icyo kibembe kugira ngo iguhagurukize umumaro wo kukuzamukana icyo kibembe ku musozi yesu ashimwe abivuze neza burya umuntu uravuga imana neza ujye umushimira haleluya sara mu gihe cye nako uyu mugore bita hana mu gihe cye cyo kubyara kuko icyo gihe yashakiraga kubyara ntabwo samweli yari akenewe eli yari agikanyakanye ntabwo yari akenewe samweli muri icyo gihe ariko itinze inda itera ubugumba kugira ngo samweli navuka abe umutambyi mu gihe umutambyi akenewe ana arabyara hari amasezerano yawe yatinze kugira ngo ayandi abandi babanze bace bagende bakuvire mu nzira ariko ibyawe nibisohora biraza bikandagira bya bindi ntacyo bitwaye bararenga nawe uhinguka ntutinde ngo baragukerereje ahubwo cyari igihe kitaragera haleluya we ntabwo byari musore utaragera kuri uyu musozi imana ikuremera umuntu w'umumaro imana yacu icyubahiro mutinda muri benshi ariko batagize umumaro aho kugira ngo ugire inshuti nyinshi z'amanjwe z'amagambo wagira inshuti imwe nzima y'umumaro bwira mugeze ngo imana iguhuze n'umuntu w'umumaro iguhuze n'umuntu w'umumaro yesu ashimwe haleluya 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 imana yacu icyubahiro nafashijwe cyane amaze kumufasha muri gereza kuko yaramenyereye gukora imirimo myiza ahageze abona umugabo w'umunyamavuta nubona umunyamavuta ujye umwikomezaho nubona umunyamavuta ntukemere ko agucika nubona umunyamavuta ntugatindaganye nubona umunyamavuta ujye uhita ufata ikinyita wiruke ngo amukorere iby'umumaro Pawulo amwitegereje abona n'uwo mumaro ariko aravuga ati igihe cyawe kirageze ngewe igihe cyawe ntabwo cyagiye cyo gusohoka ariko genda reka nandikire Filemoni urwandiko amubwira ngo umwakire nk'uko wanyakira abe umumaro haleluya twese dukenera umumaro hari ijambo navuze ariko reka nduvuge ko ubushize naravuze turashima reka tuvuge tuzadushima abantu bakiriho ndashimira umuntu watuzanye mu modoka yego tuza dufite amavuta tutadatobanzwe turashimira abo bakoze icyo gikorwa tukaba tugeze aha ngaha twazamutse umusozi kuko twagombaga kuwikorera ariko umusozi twageze niyo kujya i Kigali n'amaguru biremera muri Yesu biremera mana gukuriye ubwasi kubera ko hari icyo ukoze amina ndashima imana unyambitse ibirenge njya kuvuga ubutumwa kuko nta niba ryakujomba haleluya kandi hari ikintu imana ikoze reka mbahanurire ndumva hari ikintu imana iremye nkurikije uburyo twaguye tukabyuka twakomeretse yavuye ariko ntacyo ntabwo angana na kirisitu ariko uko twaguye tukabyuka imana ishimwe haleluya ibi nabyo izabyibuka ese tuzibutse iki ko twasengeye muri hoteli izatwibukirishiza aho twavuye inkoko ariko vitara twemereye inkoko tuvuye ku musozi tumukomere amashyi abadukurikiye vitara twemereye inkoko ko nidutaha na fanta niwe mukire dufite hano
Imana imuhe umugisha. Tujya kuganira kuri aya magambo. Yesu ashimye cyane. Ndi Imana yacu icyubahiro. Urumva nanjye ngiye kuvuga Imana. Niturangiza turasenga. Niturangiza turagira gute? Turasenga kandi umva turi butware ibyacu. Reka nkubwire niba muganga yavuze ngo uzabyara tuje kuri gutera kuri umusozi. Turagutera inda byara umuhungu. Kuko umuhungu ni imbaraga. Nuva nayo n'ucuta ataranatangira kugenda neza ukubitema agakobwa. Akobwa ni umugisha. Ubundi buragutse. Nubwo wari umaze igihe udapfeza ntibikunde. Turaguha akazi. Twageze ku musozi. Twabwaga twavuye kuri kizabonwa tukajya kuri kanyarira. Uyu muzimu umaze igihe afashe ibyawo agende. Agende mu izina rya Yesu. Haleluya. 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 Tugiye gusoma Abakorinto ibice byaho bitandatu. Turahera usoma umurongo wa mbere. Haravuga ngo Abakorinto ba kabiri. Urwandiko Paul andikiye Abakorinto ibice byaho bingahe? Bitandatu. Haravuga ngo hano hari umuyaga. Haravuga ngo kandi ubwo dukorana nayo turabinginga kugira ngo muduhe mudaherwa ubuntu bw'Imana gupfa ubusa. Kuko yavuze iti mu gihe cyo kwemererwamo narakumvise no ku munsi wo gukirizwamo naragutabaye. Ndashaka umuntu amfashe gusoma neza. Nsomera rwose mfata mikoro nsomere neza. Kuko niho biri turi bugendanemo neza nk'umuvugabutumwa biramfasha uyangura ijambo kuko naryo ni ubuhanuzi. Ni Abakorinto Abakorinto ba kabiri ibice byaho igice cya gatandatu ku murongo waho wa mbere urebye n'uwa mbere wonyine. Mu gihe cyo kwemererwamo narakumviye. Hari igihe cyo kwemererwamo. Uyu munsi noneho irasimiteye kashe ni igihe cyo kwemererwamo. Nagize gute? Bivuga ngo yitaremera ntago ushobora kumvirwa. Babyumvise? Iyo atari igihe cyo kwemerwa wari gushaka ati kiva rubavu nkuyibona. Yari igihe cyo kwemerwa kitari cyo kwemerwa wari gutera intambwe bikanga kuko hari abantu benshi bagomba kuzana natwe. Baramuka barwaye ariko mu gihe cyo kwemererwamo wagize ute no ku munsi wo gukirizwamo naragutabaye. Haleluya. Kundi ijambo ry'Imana dukunda ijambo ry'Imana ko mu mitsima idasaza mu mitsima udacuya mu mitsima idaharurukwa mu mitsima ugutunga mu butayu ukagutunga mu bisubizo ukagutunga urwaye ukagutunga bagutaye. Uyu mutsima w'ijambo ry'Imana ujye udutanga badutunga badutaye badusize ariko tugatungwa na nza. Yesu ashimwe. Ongera uritangire. Kandi tuyashaka indi cyangwa tujyana na vita. Kandi ubwo dukorana nayo. Imana. Dukorana nayo. Hari abantu bakorana na banki. Bakorana na banki neza ikaguha inguzanyo. Ariko ni inguzanyo. Hari igihe abantu bakorana neza n'amakampani runaka igihe kimwe bakazabashimira ko bakoze neza ariko ngubwo dukorana nayo ngiye kubwira abantu bakorana n'Imana. Niba turiho tuganira niba uzi ko ukorana nayo niba uzi ko ibyawe byose bikorana nayo niba uzi ko ushoye imizi muri yo ni igihe cyawe cyo kwemererwamo kuko tugiye gute kandi ariyemereye arirata arashimangira ngo kubwo dukorana nayo turabinginga kugira ngo mudaherwe ubuntu bw'Imana. Haleluya. Imana icyubahiro kuko dukorana nayo. Bene data bankurikiye najye mbabwira ngo ndabinginze ntutakaze aya mahirwe twazamutse kuri musozi.
uwo muntu wahawe n'upfusha ubusa ibi byuya twarize n'upfusha ubusa hano hari abantu reka mvuge icyo kintu baturutse mu mpinga z'imisozi bashaka kujya kuri toilette kujya gukora ibyoroshye ariko kubera ko imisozi ari danje byakamye wabyumvise ni umusozi nubwo waba uyu nguyu nubwo waba warwaye ngo uzabyara nyuma mu byumweru bingahe igisa cyahita kiza aha naho tuje dutwite amasezerano tuje kuyabyarira ntutakaze ntufate aya mahirwe ntuyatakaze kuko twe dukorana nayo haleluya kubwo dukorana nayo ntufate ubuntu ngo ubuteshe agaciro ngo upfushe ubusa wumve ko ari ibintu twe ntabwo twitaye ku byo umuntu wese yavuga ariko niba yifitiye icyizere niba ukorana nayo wipfushe ubusa aya mahirwe ubu buntu ntubupfushe ubusa haleluya kuko mu gihe cyo kwemererwamo nagize gute narakumviye uyu ni umwanya tugiye gusenga tukumvirwa uyu ni umwanya reka muhaguruke uyu ni umwanya tugiye kwemererwamo uyu ni umwanya tugiye kuboneramo imana uyu ni umwanya tugiye kumvirwa kandi nupfusha ubusa isengesho kuko hari abantu bataye ibyabo mu izina rya Yesu ntabwo tuvuga ibintu byinshi iri jambo rikubere isomo iri jambo rikubera urugendo iri jambo rikubera impamba niba ukorana nayo niba wizeye niba uri kumwe natwe niba uteranye natwe niba wizeye ko iri sengesho nari ndongegura ni ijambo nzanye kugira ngo wowe witegure umutima wawe utangire kwakira ubwirwe yuko aya mahirwe ni aya mbere ntabwo azagaruka kubera ko n'ubintu wagiriwe kubwo dukorana nayo si rimwe si kabiri dukorana nayo twarayibonye twabonye ikora natwe twabonye ikora ibitangaza twabonye ihindura abantu twabonye ikiza abantu twabonye idukura ku cyavu twabonye abari isuzugurwa ibagira mu mumaro mu izina rya Yesu Kristo witeka Imana atugereza tujya guhamagara umuyobozi wa gahunda noneho atuyobore mu gusenga tugiye gucana igicaniro ko twaro dutegura twaro twubaka igicaniro nkuko Eliya yubatse igicaniro twaro tweza kuri uyu musozi twaro tweza igicano dushyira amabuye kugira ngo tuzire mu mwanya buri muntu wese ndakurarikira kugira ngo ube hagati tugiye kuvuga Imana tugiye guhamagara Imana tugiye gutabaza Imana nubwo twaturutse hari tuyibwira ariko ubu buntu shuti nkiwupfusha umusa kugira ngo Imana iguhe umumaro iguhuze n'umumaro kandi nimuguhuza ugire amaso n'umwuka nawe umumere uw'umumaro muri Kristo Yesu abana b'Imana tuzamukane tugirane iki buri muntu wese afate mugenzi we Yesu ashimwe cyane ni igihe cyo kugira ngo dufate ibyana by'ingunzu uyu musozi turaribata ibyana by'ingunzu bimaze igihe bituribatira uruzabibu byaratuzengereje byivanze mu muhamagaro bitwicira umurimo byivanze mu ngo zacu zenyitiranyije kiradusenyagura byivanze mu bana bacu bidutwara bitubatwara ubwenge birabahobagiza turafata ibyana by'ingunzu turafata ibyana by'ingunzu byadutwariye abana bibigira byazazenge urasanga icyana cy'igisoro kigenda kicibukonda urasanga umuntu nakina maze satani yadutwara umuntu w'imbere agisigira pirate turamusunikira pirate ye ajyana pirate ye agisigira abazima haleluya umuzima ni uwacu upfuye ni we turafata ibyana by'ingunzu kuba niba dukorana nayo wabyumvise niba dukorana nayo murasubira ibibavu ibyana by'ingunzu mwabiribase turabiribata ibyana by'ingunzu murasubira ibiro babiribase urasubira mu rugo rwawe udukurikije reka mbabwire ibyana by'ingunzu biratuzengereje bigiye mu masezerano yacu birayasiribanga biduhanura bya pirate bisigara orijinali yacu natwe turikorega turagenda ibyana by'ingunzu biratuyobeje turirukanka nk'abayobye kubera ibyana by'ingunzu turabifata kuri uyu musozi turabihamba kuri uyu musozi turafata icyana cy'ingunzu cyaribasura urubyaro rwawe uhita utwite ugere mu rugo utere indi ihita ijyamo aka kanya mu izina rya Yesu ndambi warirwa avuga ngo ntabuze umwana ni mugisha Imana yatanze urubyaro
tukira aha kuri umusozi urwana rw'inguzu rwafashe urubyangwa rurekure mu izina rya Yesu. Urwana rw'inguzu rwafashe perime yawe ruyirekure. Urwana rw'inguzu rwafashe inzu yawe ruyirekure. Urwana rw'inguzu rwirirwa rukina kigasimbagira mu rugo rwawe mwahoraga mwishimanye na sheri wawe mubwira n'utugambo twiza none cyazanye umwana arareba gutyo agira ngo n'umupolisi ngo bakumuhana nibo batajya baseka abiwacu baseka gutyo ngo abapolisi bacu bahora ariko abandi baba barakaye ibi byana by'inguzu bive mu rugo rwawe. Kicana kinguzu kirekura visa yawe, kicana kinguzu kirekura promotion yawe, kicana kinguzu kirekura intera yawe, kicana kinguzu kirekura ubuzima bwawe. Burwayi ntabwo uri farumasi, ntabwo uri farumasi. Farumasi niyo batondeka imiti, ntabwo uri farumasi di. Ibyana by'inguzu turabirambiwe, turaje dufata ibyana by'inguzu kuri umusozi tubinanize. Inzererezi zirirwa muri twe zirirwa zitubwahagiza zisohoke mu buzima bwacu. Karibu pastor Marugombera Feruge. Oya oya isengesho iyo ageze kuri Feruge urambitse n'umutuku rapasa rirambuka. Haleluya, amen. Iyo pasa Marugombera Feruge mirimo gucyatsi aha nagirimo umutuku n'umuhondo aha nikontinira komeza isengesho rakomeza. Ntabwo waritangiye kuri bariyeri, ntabwo waritangiye ngo ambutiyaje yaje. Isengesho risa pikarma, ntabwo risaba viza na pasiporo. Isengesho ndaje ndutume muri Amerika, ndaje ndutume i Burayi, ndaje ndutume South Africa, waba uri cyaho uri hose nushaka uri ku Gisenyi, ndaje ndigutumeho mu izina rya Yesu. Icyo kigiye mu Rwanda ndaje tugikane bukiye nona iyo ndwara yawe umaranye imyaka myinshi iraje kuvemo none aka kanya. Zamura kwizera gusa, zamura kwizera konyine gusa. Tugiye gusenga rero muri aka kanya, tugiye gusengera ibyifuzo. Haleluya, haleluya. Mureke mbabwire, namaze kumenya ko gusenga bikingura ijuru. Umubazwe muri Mordekayi abayuda bagiye kubica, wibuka neza ko icyo yakoze. Esiteri yamaze kumenya ko Imana ishobora bingahe, yavuga ngo iyatwambukije inyanja itukura ikaduha manu imyaka 40 mu butayu, ikaduha inyama iminsi 30. Ningaruka zabwira ko inyama bazijya iminsi 30. Haleluya, yaba iminsi 30 basabye umunsi umwe, Imana ibazabaye iminsi 30. Hanyuma simbivuga none ahangaha bigo bitaho, hanyuma akavuga kuri Mordekayi gato ngo uwo munsi bagiye kwica basenga iminsi 3. Ku munsi wa mbere Imana yavuze, ku munsi wa kabiri Imana yavuze, no ku wa gatatu Imana yavuze, ariko nubwo itavuze icyo nikundira yari imaze kumva. Haleluya, haleluya. Nubwo itavuze ariko agira gute yarakoze. Mwa mwiryo joro umwama buri bitotsi, uyu munsi muri aya masengesho umwama buri bitotsi, hagira umuntu buri bitotsi kugawe wakamerinja wa buri bitotsi rapiktetsevara guverina mugu ufite ibyangombwa, uyu munsi buri bitotsi umwana uri mu nda yawe, uyu munsi buri bitotsi mu izina rya Yesu. Ugufitiye amadeni uyu munsi buri bitotsi. Haleluya, uburwayi buri mu mubiri wawe buri bitotsi buguvemo mu izina rya nde tubuhaye nashonona ngo buri bitotsi ararazenguka ashakisha icyo yakora umuntu umwana akunda kuba. Haleluya, ngo baraye basoma ibitabo by'ubucurabwenge bagwa kuri dosiye ya Mordekayi. Wari uzi ko hari dosiye zawe zimaze iminsi zarubamye, uyu munsi Imana izirukure mu izina rya Yesu. Dosiye zawe zimaze imyaka zarubamye, dosiye zawe zimaze iminsi zaribagiranye, uyu munsi Imana yongere izirukure mu izina rya Yesu. Hanyuma ngo bamuha Hamani, nashaka kubica Hamani niwe wamutambagije. Wari ugiye kumwica, mubyibuke neza, wari ugiye kumwica niwe wamutambagije. Nshaka kuvugamo ijambo rimwe abantu babwira umwami ngo ariko mwami uzi n'ikindi, uzi ko Mordekayi akiri serija na peti bamuhaye, ariko icyo si cyo cyose, ahubwo ikibazo ni uko Hamani yashyize igiti cyo kumumanikaho. Mwami ati muvuze muki? Ati Hamani yashyize igiti cyo kumumanikaho.
uvuga itangazo ryavuye ibwami. Uyu munsi agira itangazo rivuye ibwami ku buzima bwawe. Imana ikore igitangaza mu izina ryanjye. Mubafashe igiti bakimanikaho Hamani. Si Hamani wenyine, muri n'abana be icumi babajya kuri cya giti. Hanyuma rero uyu munsi Hamani yavuye ku buzima bwawe ajya ku giti yakumanikiye. Si ibyo gusa, n'ibibwana bye n'imigi yose bijyaho. Haleluya. N'imigi kuko iyo wishe inda umugi ugasigara wongera indi ikavuka. Iyo wishe imbaraga sa n'iyica umugi imbaraga zawe zikavuka. N'imigi yanyu byose bijyane gute mu izina ryanjye. Munyemere dusenga Imana. Hanyuma tuzize gusengera ibyifuzo nk'uko Imana yagiye ibyereka abakozi b'Imana. Icya mbere turasengera ibyifuzo twirukana impfu mu bantu, twirukana abadayimoni bari gufata abana mu mashuri n'abayobozi babo, twirukane uwo mudayimoni kuko ni Imana yishuye. Gatatu turasengera ingo zose. Kane turasengera abantu bose bafite uburwayi. Gatanu turasengera abantu bose batabyara. Gatandatu hari abantu bakeneye ibyangombwa barabizi. Haleluya. Amen. Karindwi hari abantu bafite amadeni abazengereje agiye kuyica mu mutima agiye kuvamo. Kane hari abantu basizwe abakobwa bagumiwe. Tugiye kwiruka mu rujijo bagushyizeho. Uyu mudayimoni nakubwira ngo ntabwo ndi umujyane mu manga ndamurya. Haleluya. Haleluya. Ndaje mbaje. Iriko babesha ngo mufate amazi ngo mugire gute ngo mushyiremo umunyu nyamba byukana abadayimoni. Never. Tujya kubirukanisha umuriro w'iteka tubose tubakarange ku ipanu tubabye. Haleluya. Amen. Reka mbabwire bavandimwe, naga amazi arimo umunyu w'urugera kanagarukana abadayimoni bavandimwe. Utwara utwana biraba ngo twahawe utware duhabwa ubushobozi bwo kwirukana abadayimoni, bwo gukiza indwara, gufata inzoka na sikoropiyo. Biraba ngo mufate amazi mushyiremo umunyu ngo urugera urugera rukana abadayimoni. Ubwo ni ubuhanuzi bw'ubwana. Ndashaka ngo dusenge Imana. Wowe utwumva, sinzi ikibazo ufite, ufite uburwayi, ufite ibyo byose twavuze, ubwo nibyo navuze nawe ubishyiremo. Nako nanjye hari ibyo navuze byanjye birimo. Siko biri? N'abashaka amazu Imana ikora igitangaza mu izina ryanjye rya Yesu. Ngiye gusenga. Yanjye imodoka ahubwo yaze ni ya Fani. Ni ya Pastor Fanize, iyo yo Imana yaguhaye, ni ya Pastor Flavia. Hanyuma Imana rwose use, ubwo dusigaye. Izizane. Izizane! Mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tala mi sakra bone fo elamai. Ndashaka ngo dusenge. Uwiteka Mana ishobora byose. Uwiteka gikundira kizima. Lakini mohole besi krai. Ni wowe nyine ufite imbaraga. Ni wowe nyine ushobora byose. Anakoske bwewayi. Turi kuri uyu musozi. Turi kuri uyu musozi. Dufite ibigeragezo. Turi kuri uyu musozi. Dufite ibibazo. Turi kuri uyu musozi. Dufite ingorane. Turi kuri uyu musozi. Dufite ibyifuzo. Turi kuri uyu musozi. Dufite ibiteye ubwoba. Ariko mu izina rya Yesu turahamagara imbaraga. Turahamagara imbaraga. Imbaraga zibahora. Turahamagara imbaraga. Imbaraga zirema. Turahamagara imbaraga. Imbaraga zibeshaho. Mu izina rya Yesu hari ba Hamani batumereye nabi. Hari Hamani w'amadeni. Hari Hamani w'uburwayi. Hari Hamani w'ibigeragezo. Hari Hamani w'ubukode. Hari Hamani w'ibibazo biteye ubwoba. Ariko nonaha muri aya masengesho mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Hari Hamani wo kutabyara. Hari Hamani wo kudashaka. Kurukanye umudayimoni. Wa mudayimoni we ndakurukanye nonaha. Ndagutwite. Ndagukaranga. Ndagushiriza. Ndakurya nonaha mu izina rya Yesu. Uri Imana ikomeye. Uri Imana ishobora byose. Haleluya. Hari abantu bashyizeho uruzingo. Hari abantu mu izina rya Yesu batabyara. Umugani w'Imana ugaragare. Imbaraga z'Imana zigaragare. Icyubahiro cy'Imana kigaragare. Amasezerano y'Imana agaragare. Mu izina rya Yesu Kristo bafite amadeni. Uri musore none mwami wiyishyirire. Imbaraga zikomeye. Imbaraga zibahora. Rakobe karaba. Tangone kotarasika. Megro de fekramo. Haleluya. Haleluya. Uri Imana ishobora byose. Uri Imana ikiranuka. Uri Imana itabara. Uri Imana y'ukuri. Uri Imana y'urukundo. Uri Imana ishobora byose. Uri Imana ivuga. Ivuga bikaba. Yategeka bigakomera. Ni wowe wenyine ukomeye.
na wanyini shabara byose mwizina rya Yesu ku muzozi wa kanyarira twamagaye imbaraga z'Imana twamagaye utabazi twamagaye icyubahiro twamagaye urinzi twamagaye imbaraga dusengeye abanyeshuri abana ku mashuri turukana umudayimoni mwizina rya Yesu Kristo turabaha ubwenge umwana wa ubwenge mwizina rya Yesu twirukanye impfu iyo kumanuka kuri Satani turazirukanye turazitwice turazimenaguye ragroba shakaye haleluya twamagaye imbaraga zawe twamagaye utabazi bwawe twamagaye imana ikomeye twamagaye imana ikiranuka turi hano hano kuri musozi turasenze nonaha mu izina rya Yesu Kristo twamagaye ubutabazi twamagaye icyubahiro twamagaye uburinzi mu izina rya Yesu umugambi wawe ugaragare imbaraga zawe zigaragare utabazi bwawe ugaragare kwera kwawe kugaragare cyo cyawe kigaragare amasezerano yawe agaragare imbaraga zawe zigaragare uburinzi bwawe bugaragare kwera kw'Imana kugaragare ishimwe ry'Imana rigaragare utabazi bw'Imana bugaragare kwera kw'Imana kugaragare rambura broke defa turasenze imbaraga zawe imbaraga zibohora imbaraga zirema imbaraga zitegeka uburinzi bwawe komera kwawe gucanuka kwawe urukundo rwawe imbabazi zawe ubutabazi bwawe turahamagara gukomera k'Uwiteka turahamagara igitangaza cy'Imana turahamagara amazina y'Imana tusu wowe turagushimiye komeza kuba natwe cyo kiri cyawe aho bagusize abagusebeje abakwamamaje na bakuvuza ibitari byo witeka kwamaze witeka guhishure witeka gushaka gakwiriye mu izina rya Yesu reka ugaragare tanga ubufasha tanga ubuzima tanga ibyo kurya tanga imyambaro tanga imibereho tanga ubwenge izina rya Yesu rabababa witeka imana nyiringaba imana izina rya Yesu turasenze turaguhamagaye turagukeneye ngwino data mwami imana igira neza wera nyiringabo wera imana yacu akakanya tuzanye mwami abadukurikiye bose aho baherereye izina rya Yesu turahanura ubuzima bwa aho uri hose izina rya Yesu witeka imana nyiringaba imana so mwami wacu Yesu Kristo uri mwiza data urashoboye mana turinginze mana turarize turaboroze izina rya Yesu badukurikiye buri muntu wese ikifuza afite uburwayi bwe bukire ubuzima bwe buhinduke mibereho ihinduke izina rya Yesu turaboroze ndagutabaje ndagukeneye mana data nsanzwe numva kunyumva nsanzwe mwizi kunyumva ndakwinginze mana ngugire icyo ukora ukize abarwayi hindura amateka batawe n'abagabo abari bayerera bagaruke magoya ndagarabe umwe wese mu buryamo nagaruke mu buryamo bwe agaruke mu kazi ke abashomeri n'abasengeye bahabwa akazi mu izina rya Yesu redoze kiri tutalaba lababa leboze ki rekota tole ledone doze ratoteke rekota toze ladone tuteraba rekota zoki ledona modo tutela kesoki rekota to rebo antide rekota teze rebo antitu reko antide mando ngetu redoze ki metu tera leko antide zenovayado tatoreze ki nduwiteki mana ya rebo antide dazokiri nduwiteki mana ya lobo zoki lobo leko anti tute zeki nkavuga ngo de tute laba ngari ibintu ku murongo rakote zeki nari naranyuranyije ibihe nongeye kubishyira ku murongo radode zeki ngushije imvura radode zeki ndanode baze nduwiteki ma lako antido tazo kirima ndanotete rakote zeki demonze kirima laba antide rakota toze tute laba anti mindonezuke Nduite kwa galti nambar Rebo anti deze Mando me tute raba Raba deze ki Ma tute raba Leko tute zeki Me tute raba Le doze kir Mando me Vifarub jareba garum gigi jeyo Reko tato Zekiri do Tando ze ma Leko anti Tita ze Node anti tu Telabo Nyebge mumurichi Reko anti do Zekiri ma Nchishi jimihandi Birigere cheranish Ra anti to Ngavuga ngo rebo Zekiri mandone tala zokiri tute ngo kuko ndo muhanda mushya wo wacagamo raba antide mwenzera ugutegemo ariko nange ukuremera umuhanda mushya
ne pas toutes zekir ma antituze pas atilege tarazo antite zekir do toutes laba anti nzanye toutes imbuta imbuto itari sangu menye mu gihugu cyacu rebo anti toutes kandi imbuto ikomeye izera cyane to de zekir hari misozi myinshi igiye kugurwa n'abanyamahanga le toteze toutes laba kandi gahingwa iyo mbuto tazo kiri mandone tute igiye guhindura abantu kuba bakire pa antidoze iyo mbuto mbonye ituruka mu gice cy'ubuhinde lekwa antituze kalabo deze kiri tureba lekwa anti toze kiri mandone le doze kiri iba imaze nijya kumera umufaranga azaza ameze nk'ayikawa lakwa tute zeki ma antidore doze anti tute kuko iyo mbuto dezo izageragerezwa mu Rwanda ra antituze kerema izakwirakwira ahantu hose kera doze kuko izinjiza amadevize tala doze kiri mandome tute laba anki ma antidoze kiri tute laba atirebo ke antidoze tureze kiri ma anterebo kuko ari umugezi nongeye gufukura tezo kiri kandi umugezi mwebwe muri hano tuteze kiri muzaboneraho tala zo kiri kuko umugezi ngushwiragije kuri buri umwe wese urahanga La patute zekiru yumugezi tu zekiri uzashwiragira ugere kuri konte yawe telebo de zekiri kuko yumugezi dezo anti de zekiri uje gukwicaza ahantu tatekerezaga aho wirukanwe tute zekiri mandene kuko ukohereje ahandi ho mu mapa La patute zekiri mandene tute kuko yumugezi mufukuye ma anze de zone tute ra anti zekiri de tureba anti de kala zokiru zagirwa ishari lebo de zekiri ntuzabura ntuzacuceke laba anti tu zekiri kuko ndi witeka imana de zokiri mandone kuko buri kwe mu uyu mugezi uzawakira de zokiri ntuzawuvomesha ikibindi ta de zekiri ntuzawuvomesha igikombe leko tute zekiri uzakoresha umupira pako de zekiri kuko ari riba mfukuye kandi rirerire La kota zokiri uzibesha kitambika imbere yiririba mfukuye ryawo laba antite zekiri nzamwica tala zokiri tute laba ankirezo tato zekiri ma antide turava atere zekiri hari abantu babuze bagiye kugaragara tala do zekiri mwari mwarababuze ariko mwakire kubona abantu banyu leba tute kuko mbahaye guhuzwa n'abantu mutati herukanaga mendone tute de zekiri ngiye kubona mbona amaso manini cyane ndabwirwa ngo uko niko ijisho ry'uwiteka rigiye kubagenda La patute rebo ansi de zekiri ma tala do de tireva anti de zekiri do jekiri ma teto de nebo zekiri jiyari etaji jie kuba kwa mumuji wa tigari de do zekiri kani etaji wa jekushu echi menyetu jikome chani chibumbano redo zekiri mando ne ture de zekiri mando ne cho chibumbano rimia do zekiri chichinjira lako tete zekiri hajie kuba uburgo ya maso bugishi chani leko tute zekiri do ne tute uza kireba wese azajya arwara amaso akomeye ndetse si bibe ngombwa kuba mubaga La patite zekiri ma tureva la kotute zekiri entereba tute laba anti de zekiri mandone tute laba ture zekiri hari bitaro bikomeye bitatu bigiye kubakwa la kotute kandi ibyo bitaro bigiye kubakwa de zekiri bizajya bivura indwara zikomeye la tote zekiri ariko si ubuvuzi gusa tele don anti de zekiri kuko hari byihishe rebo anti de zekiri mube maso musenge retotaro de zekiri mandone rekota zekiri buruku zajya usinya mu gitabo cy'ibyo bitaro leva anti de zekiri mandone tureze metute raba niko redo zekiri uzahita uhinduka undi muntu wundi rabo tute zekiri bazagukoraho ryake rabo anti de zekiri ari kusigare uru wundi wundi Leba tute zekiri bwoko bwanjye rebo anti ndu witeka ndi alfa na omega bezo kiri ndiho kandi nzahoraho sinapfuye tete zekiri ndacyahari rebo zekiri mageranye n'abahagaze tete zekiri utembagaye ndamuretse dezo kiri tutere sije cyo kwegura ture zekiri ni igihe cyo gukomeza ukomeye badoze tutera ba anti de zekiri lako tute zekiri mandone tute leba anti leko tute kuko mbyaye kandi ngiye kubyaye
kubyara muri mwana rwagati mbabyaye mu impano rabo antidezi mwakira impano reko antidezekiri mwakira umugisha medone tute raba antituze kuko mbagize nkamara ravo dezekiri bamwe mugiye kujya muhaguruka mujyana ubutumwa tute zekiri kuko ari giye cyo kugira ngo mbakoreshe Le patute harabona tumye bajyana ibyabo ntibanjanye levo anti dezeki baranyitirira ariko sije rabo dezekiri je cyageze ngushye kimenyetso abanje mande no tute kuko njye kuba ku mwambaro bambaye lavo dezekiri anti dezekiri mbambi kuwanye kuko ari bara mwari bimenyereye iyo njye ngiye guhindura rabo dezekiri kuko igihe kije kandi kigeze lavo dezekiri uzankora byukuri dezekiri utazamura bangufe kumumenya rabo anti dezekiri uzamushakira mu bikomeye ariko sibyo uzamu neram retotu zekiri nsubiranye wamwimerere tano zekiri kuko igihe kishe tano zekiri hari igihe nje gukoresha n'abambaye inkweto zicitse tato zekiri mando ne tutereba kule zekiri nduwiteka imana kandi ndi imana yoberanye Leba tute zekiri ndi ishahisha mbese ndawashatse akambura bana banje ndabiyeretse tara zekiri kuko ari igihe cyo kubiyereka mende ne tute raba anti de zekiri mutware ubutumwa kandi mumvugire rabo de zekiri muhumure nacyo muzaba ndi kumwe namwe tara zo dekiri tute raba mbyajije abaririmbyi n'abahanzi bakomeye muri mwe tara zekiri kuko mbahaye impano z'ubuhanzi reba anti tute Leko antitorebo dezekiri nkijije indwara z'imitwe ikomeye cyane rabo antidezekiri ubu burwayi bw'umutwe terebo antidezekiri ma akirizo titereba lepo anti ntago waruzi dezo narwo mwari muzi kibitera lako tutezekiri derega umwanzi afoye umuheto kandi ari hararasa rabo antidezekiri bamaso Dezekiri kuko uyu mwambi araburashe Dezekiri tu Dezekiri musengera Amerika tuteraba kuko ugiye kuba umuyonga raba anti Dezekiri tuterebe hamwe no gusenga bizahagarara raba Dezekiri mutaba amaso kuko bimi igitabo cyanjye bimika kitari cyo raba anti Dezekiri bakwitabaza kuri giye batezo anti Dekiri bubaka ikijyiwa mana cyawe raba Dezekiri nduwiteka imana itakirazika raba Dezekiri kandi sinzabyihanganira raba anti Dezekiri harabakoze imana benshi bakorera imana raba dezekiri bari mu mbaraga no mu mwuka bagiye kwirukanwa muri kira gihugu Leba anti dezekiri mando ne tute kuba muri Amerika bizakugora ukizwa kandi ukiranuka Leba anti dezekiri mugiye kwitegura kwakira abantu bagaruka Leba dezekiri kuko ngaruye agakiza k'isoko ry'umwimerere Leba dezekiri mu gihugu nk'uko nabivuze Leba anti dezekiri abatataniye baraje dezekiri denemo tute raba bagiye kongera biyongere n'imbaraga kugira bazagende bongere bagihindure Leba dezekiri niwe mvugana nawe nkurikiye Leba anti dezekiri kuko amaboko yawe ndayakomeje Reba dezekiri kongu haya roni wa gufata maboko. Reba dezekiri bugoba mufite n'ubwiki. Reba dezekiri ntago abantu bapfa gufunga. Reba dezekiri kuko bafungwa narekuye. Reba dezekiri uwo ngikomeje ntacyazaba. Reba anti dezekiri mandone. Reba anti dezekiri mandone. Umeje u Rwanda. Reba dezekiri duze. Kandi bendera ndacyarizamye sinzarirekura. Reba anti dezekiri tuterebe. Darazo dekiri mandone tutereba. Dore yari ingabo zambaye imyambaro itukura. Tutereba zekiri mando ne dezekiri ziri maso rabo anti dezekiri tutereba ledo tu zekiri zije guhangana rabo dezekiri kuko ndi witeka imana ibabere mu kirere kandi tutereba zedekiri ni gikontrola rabo anti dezekiri tutereba ndi witeka imana rabo anti dezekiri nanje mpagurukije ingabo zanjye zije gukwirakwira imihanda yose ikwirakwira ku mipaka hose rabo anti dezekiri kuko intambara zose ni gihe kuzihosha Le pat de zo telebo anti dezekiri mande ne tuteraba anti dezekiri hari byo abantu bibwira nibyo atari byo ariko sibyo njye nibwira rabo dezekiri se mutekereza ko ibaje ntabizi rabo dezekiri ndabizi rabo dezekiri gusa hari byo shawe yankoze isoni izindi ryarya rabo dezekiri zihamira amahoro kandi atari amahoro rabo anti tuzekiri mande ne ni igihe cyo guhagarara kandi mugashikama rabo anti tuzekiri daradeze mande ne tuteraba musengera abantu banyu Reba anti dezekiri dore ibishukisho ni byinshi mande ne tutera ba arde dezekiri dore haje tuzitwishe
kandi duhembe cyane rebo anti dezekiri mudatekereza rebo anti dezekiri ako duhembera mu mwijima revo dezekiri mandene bado zekiri dore bagiye kuzahesha akabana barahinje kaminuza rebo anti dezekiri ariko nta kindi no kugira ngo bagukure mu cyufite rebo dezekiri tuteraba rebo anti dezekiri mandene tuteraba tere zekiri mantu teraba anti reki le dezekiri kuko dezo anti de mantu teraba anti dezekiri le anti tute reba anti tuze mandene abari mu mibashi ariko tutere abu mu marema abarimo de bade zekiri ndabagaje tuteraba kuko ndi uteka imana yongiye gutoza bundi busha kana yongiye guhagurutsa reba de zekiri kiziya cyaje reba de zekiri mu maso reko anti de zekiri torero mu maso kana musenge mandene tuterebe mu maso musenge kuko ndi uteka imana babere maso tara zekiri sinzabareka mandene tutere kuko ndi nzi igihugu kandi nkakirinda je reba de zekiri kandi tutereba zekiri bibwira sibyo rabo anti de zekiri mpagaze ndi bwuma lavo anti tu zekiri mandene tuteraba mukora ibyo mukora rabo de zekiri nanjye ndakora kuki muntekerereza rebo anti de zekiri ma tutere ndambiwe rebo anti de zekiri busunje hagati muri mwe tarabo de zekiri tanemo tuteraba niki gituma musinda kandi du de zekiri mukabesha rabo de zekiri mandene mukambeshera tuteraba anti de zekiri tureba rabo de zekiri ndambiwe kurya intonorano kwanyu rebo de zekiri tuteraba mandene dore muri muhirika mamanga ntimuzamushobora rabo de zekiri wewe bahirika dore ndi uteka imana kandi ndambiye kuboko kwanjye dore ndagufashe kandi ndagukomeje rabo de zekiri humura ntacyo uzaba rebo anti de zekiri bana banjye rabo de zekiri mutambu tege ibiganza mbahereza inkongoro y'amata rabo de zekiri kuko ndabaramiye udezoke de kiri tuteraba mwarimu guri mwoma ariko ndabaramiye muhumura de bo zekiri mbahaye gukundwa bamwe muragera mu rugo mukundwe mugiye kuba nibyo mutatekerezaga rebo de zekiri ko nduteka manutse gutya kugira ngo mvugane na manutse gutya kugira ngo mbwire abantu rebo anti de zekiri kuko ari igihe rebo de zekiri cyo gukanura cyane ni igihe cyo gukanura cyane dore maze igihe amaso atukura ariko none ngushiremo rebo de zekiri kureba kandi ugaheza ukareba ukitegereza rebo de zekiri tuteraba shalom shalom turagushimiye ko uri mutabazi wacu twite uri imana y'icyubahiro uri imana y'igitangaza kandi imbabazi zawe no gukomera kwawe biracyahari twizeye ko uri imana ishobora byose twizeye ko uri imana ikiza twizeye ko uri imana itabara kandi rimwe iyo uvuze twumva gatanu iyo uvuze gato twumva cyane hari ibyo ukoze rero turagushimiye ngaho rero mwa mubyo wawe no mugire neza kwa kunze umwe imbaraga umuntu wese wadukurikiranye tumusabe umugisha mwiza rya Kristo umwe Nazareti amen Shalom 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 eka abona ubutaha rero tumudusenga imana kandi amasengesho aracyahari Yesu abaho umugisha kandi utangiranye natwe usozanye natwe uyu munsi imana aguha umugisha mu izina gukore subscribe kandi nuhasige naho imana iguha umugisha mu izina rya Yesu imana bavuduka amen izina rya Yesu hanyuma rero basare kuri Yosefu Yosefu ngo yereka bakuru ari cyane arabareba amaze kubagaburira bamaze kurya banywa nido bararya bamaze kurya no kunywa banywa maji bamaze guhagara bica shyiramo televiziyo bararya bamaze arabara ngo babaze harya umwana wanyu nawe munsi yanjamye aya harundi nawe kandi kana mugira barapfuye yego yego barapfuye nikanzu ye twaraye muhaye papa inyamaswa zaramuriye bose papa yagiye kiriyo cyararangiye yari hanaguye ararira arakaririra yaragukundaga hadi dageze bita ati inyamaso zarakarira kubera iki zati kari gafite amasezerano akaze ubwo zaba gatwari byafata imfu aba ati rero do ikuraho ikanzu none masika yikuraho yego ati mari muzi kandi kwiki mikiye kuduhishura haleluya yego yikuraho masike yego mutangarize ko ari abadayimoni yego bamaze iminsi baragushyizeho masike masike icyagushyizeho icyangiro bagushyizeho urwihishurwa bagushyizeho urubwa ariko uyu munsi wa none muri aya masengesho imana yavuze ngo igukuyeho masike igukuyeho icyangiro igushyizeho igikundiro ubuzima bwawe waritamuru
Dukuye bitambo by'abadayimoni. Amen. Cy'ubuzima bwa. Amen. Uyu mwaka kwezi kwa 12 naka bagiye baherereyemo kugira ngo tugire usimane. Ahantu batekereza ko azamuka gutya. Oya. Eh. Haraterera mundari kuzamuka ubwo koti. Kubwa ibibazo. Ukare mu nzozi ibibazo kabona ko iso ko kuzamuka byoroshye bitewe n'icyo bishakaho kubiteka. Mhm. Ubwo taranatere. Yego. Ni cyo kigano cyangwa se iritangazo ryo gusengera hano gusenga ya masefi minsi 7 waryo umvishye byayo waryo umvishye. Kujumva zangura pastor ari kwigisha ari gusengera abafite ibibazo abagiye baraterwa n'abadayimoni uburyo bw'ingi butandukanye inyuka mibi ibyo bashobora kuvuga ngo se ibona ari ta kucana ya itisha ino mirisi abishizeho ndamya eta panga aya masengesho y'isirinda yego urumva umutima womeze ute kuba uyu munsi wabonye Pastor Fane tekeza kari wenda bajya kumubona kuri YouTube umukana umwana avugana akubundi mwabonanye mbona mubone birashoboka ko ari ku mugambi w'Imana kandi sindi gushidikanya kuko sinari muzi sinaranzi uretse kusura kumureba kuri YouTube kuri channel ye cyangwa se n'ibindi binyine n'izindi ngo tambutsa ubwo ngigera hari amumuge ku mugezi namukubise amaso mbwira mugenzi wanjye kwari turi kumwe ndavuga ati ngingiye uko muzi nuriya ubwo rero noneho tuje guhura nawe turamenyana nureba umutima nese nezerwa ndavuga ati uru rugendo cyangwa se amasengesho ari ku mugambi w'Imana navuga ati aya masengesho ari ku mugambi w'Imana ko cyari umuntu wampamagaye ugatungurwa ugatangara
gutangara ni mugi twebwe wacu dusanzwe turi abaturage basanzwe yego namwe ndi muri abasirikari ahubwo noneho twe dufite ko tuba mu cyaro ubwo urabyumva neza ndicaye ndakubona ndakumva none rero ubwo tubonanye tubona ngo ubone gitunguru sinari mbizi kandi n'izi za kamera zanyu cyangwa se ibindi twabiteganyaga twabiteganyaga Mu byukuri waje wizeye iki kuri uyu musozi wa Kanyarira ni umusozi ugoye kuzamuka ndetse mu byukuri ntekereza ko umuntu awuzamuka afite intego umuntu udafite intego ntabwo yazamuka hano birumvikana iki kintu waje wizeye cyangwa se wumva wizeye kiri bukoreke ku bw'uko akanagiye kuri uyu musozi bo kucizeraho ni byinji nizeye ndetse twizamukire ngingiye ku buhamya bwa benshi bavuga hano yego ngavuga ati imana ndacumva nayo eh si umuntu si mubyara wanje sinatonganye nayo ibyo imana yakoreye abandi ko byagenda kose nanje imana ndi umwe mu biremwa byayo yego ndi kibumbano cyayo kubw'ibyo rero uwiteka imana ishaka umuntu ucishe bugufi ujye kuzamuka uno musozi biragoye yego birashoboka ko arimo wenda bawuzamuka bagiye gushima cyangwa se ibyifuzo nganje ariko Nanjye ngingiye ko Imana itanyanga kwingunda ndavuga ndi nanjye byifuzo byanjye uwiteka aragomba kubisubiza ndamutse uyu musozi kandi ndikubyumva no mu mutima wanjye uko wari uremereye umutwaro wari urimo ndikumva unezerewe watangiye kugenda wumva uruhuka ugenda yego buhoro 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 ndikumva unezerewe yego Imana ishimwe cyane murabona ko uyu musozi cyangwa se aya masengesho dutangaza hari abantu babyumva hari abantu babyitaho yewe n'aba turi kumwe hari n'abandi turi busange hejuru hari n'abandi bari mu bihugu bigiye bitandukanye kandi nabo turi kumwe muri aya masengesho y'iminsi irindwi ndetse twanazamukanye n'uyu musozi mu buryo bw'umwuka mu buryo bwo kwizera ahantu uri rero niba wari uri mu kazi niba wari uri kugira ikindi kintu cyose wakora fata umwanya ntabwo ari amasaha menshi nimusengane natwe rino sengesho ryo kuzamuka hano hantu ubundi mu by'ukuri ni iki kintu cyatumye uvuga ngo mu bakozi b'imana benshi bagiye batangaza amasengesho yo kuzamuka ku misozi yo kujya hantu uvuga ngo nize pastor kwa gitari yo twazamuka mbabura byizeye cyane mu kiganiro yatanze yagaragaje ko bizakomere bigeze munsi ahubwo mu kwigisha yagaragaje abana bari kugira umwuka mubi mu mashuri noneho kubaterwa n'izindi mbaraga imbaraga itarebwa n'umwana w'umuntu imbaraga irebwa n'imana cyangwa izwi n'imana abana bamwe bagahura na za gisida abandi bakarwara uburwayi butandukanye ubwo numva umuntu ufite izo mbuhwe ku mwana utari uwe ko afite umutima w'ukunda imana ukuntu ukunda igihugu turi rero wo kwifatanya nawe niba dusenge niba hari abamasengesho yo gusengera bamwe bo tuzi nabo n'abatazi nanjye nifatanyije nabo abo bene data cyangwa se ababyeyi bafite abo bantu uko basubizwa nanjye nzenganye nanjye mfatanyije n'abo bandi niko ibyanjye byasubizwa ngabasengera kandi nanjye nisenge yego niyo mpamvu urangije ufata umwanzuro uravuga ngo reka nzamukane na Fani kuri uyu musozi gusenga yego reka tuvuge ngo Imana ikumvire kandi icyifuzo kiremereye umutima wawe uyu munsi Imana igisubize kandi bikorere kwiyubahisha amen amen turashimira Imana ko twatangiye umusozi twatugeza ahangaha amahoro Imana ibahe umugisha abari badukurikiye mwese urugendo twakoze kuva epfo hariya twatugeza ahangaha Imana ishimwe rero tugiye kwinjira muri gahunda y'igitaramo yo gusenga kugira ngo twumve n'ubutumwa bwiza nk'uko twagenanye n'abakozi Imana bagiye batandukanye ndumva rero tujye kwakira Pastor Shimiye atuyobore muri gahunda noneho zose ziri butukorerwa ahangaha none turagaruka dusenga kandi nzi neza turakurarikira kubana natwe nzi neza kuza gutega amatwi nutangira iki kiriteraniro tugasozanya uri bubone igitangaza cy'Imana mu mwanya turaba dusenga mu mwanya turatwinginga Imana mu mwanya turumva ijwi ry'Imana turabona ukuboko kw'Imana rero nturangare ntuhuge
kugira mbese nahubura ngo bamaso nzi neza ko ari kimana ivugana natwe hari kimana igiye kuvugana ntago wazamutse umusozi mu buryo bwo kwinginga cyangwa amasengesho maze imisukora ngo uvuge ngo uratahira aho ngaho twese turatahira hamwe kandi dutahanye ikimana yaduteguriye kuri uyu munsi rero imana iba umugisha reka dusenge kugira ngo tubashe guza umutima tubashe ku kwinjira muri gahunda tujye kujyamo y'igitaramo cyo kuramya imana kwihimbaza mana y'icyubahiro cyose data gitare cy'amahanga ngushimye ubuntu bwa n'imbabazi zawe ngushimye gukora kwawe ngushimye gukomera uri imana nyamana uri imana ikiranuka uri imana ikora mana turaguhamagaye kujya ngo ugaragare kuri uyu musozi wa Kanyarira twazanye ibyifuzo bijye bitandukanye by'abantu badutumye abantu arabatwandikira abaduhamagaye n'ababuze uko bahamagara ari ku mitima yabaje bakurikiye ibiganiro bahuye n'ibibazo hari byinshi bitugoye nasomye ijambo ravuga ngo muhamagara abagore bazikuri ngo baze barire tuje gutabariza kuri uyu musozi twazanye n'abagabo twazanye n'abagore twazanye n'abakobwa kuko hari icyo dukeneye nyiringabimana isumba byose umuntu wese ukudukurikiye abone ubutabazi buturuka iwawe abone gukora kwawe abarwayi bakize ababuze ibisubizo abarwaye indwara z'amayobera abana babuze ubwenge umwami wanjye barushe abaremerewe abarishwe n'amadeni abarishwe no guta abga hari ngo zasenyuke ababuze urukundo ababuze mwana bare basohorwa abo bose data turabikore turabizana ngo nuko mu Kristo ngo ageze ku musaraba ngo aranyije ngo ibyari bimuriho byose byari mu ruje byose ngo abitura hasi mana tuje kuri uyu musozi tuje kubitura hasi kugira ngo tubashe kubona umusaruro turuka imbere ya mwana imana mabere arikoze nk'ababyeyi kuko hari abantu babahondagurirwa inyuma turakwinyize mana kugira ngo ugaragare bano nato tugire neza muri bihe tugiye gukora ibihe tugiye gusenga wumve gutaka mana tura hatariko twaje gutera waraza turi hano kuko hari abantu tuzaye bari muri Amerika turi hano kuko hari abantu tuzaye bari muri Australia turi hano kuko hari abantu twazanye bari mu gihugu cyacu turi hano tuzanye bari ku migabane y'isi gitandukanye ariko bahembuka iyo badukurikiye bahembuka iyo babona hari bari mu kazi hari abaryamye hari abantu baduhamagaye tugira ngo jewe ndi narwaye paralize nagira ngo muzamukane umusozi uwo tumuzamukanye umusozi mana hari umuntu wavuze ngo maze igihe kinini imyaka ine nabuze urubyaro mana tumuzanye kuri uyu musozi kugira kuri uyu musozi muterere y'inda kugira ngo abashe kubyara mana hari abamaze no gutwita ariko baguwe nabi hari abo birukanye hari amabahawe amaretere mu kazi mana turakwinyinze kugira ngo ibintu bisobanuke tuje kuri musozi muri amasisha iminsi irindwi tuje kunyaga ibyacu byatwawe umwanzi yatwaye Felicite bicariye mu izina rya Yesu reka witamure mana turaguhamagaye mana hari byinshi bituzanye hari ubuzima bugoye hari ubuzima bwo gupfundikanya hari ubukode hari abasomazu gushize twazamutse umusozi duhura n'umumama bari basohora mu nzu duhura n'umumama wazanye abana be mana ndagushimye mpagaze kuri musozi ko wamugaburiye kandi ukamwishyurira inzu uyu munsi akaba afite icyo akora twarabibonye mana tikeshi tuzamutse imisozi tukabona ukuboko kwawe ntabwo turi hano ku bwacu turi hano nk'igitambo twaje gutambira abandi turi hano n'abantu bari ahantu badashobora guhaguruka ngo baze turi hano kuko hari abantu bari mu kazi batabonye ibyo basiga mana hari n'abasize akazi kabo turi hano turi kuba abantu bavuye za Rubavu turi kuba turi abantu bavuye Nyanza tukubona abantu bavuye Muhanga tukubona abantu bavuye Huye mana bo bose natwe bavuye Kigali ntubyibagirwe ubyibuke mana mu izina rya Yesu hari abantu makontra yabo yahezaho ariko tuzi ko ushoboye mana tuzi ko wabikora bagasinyirwa kontra byahagaritse byongere bihaguruke tuje kubura amadosiye mu izina rya Yesu byo twasezeranyijwe tutabonye mu izina rya Yesu mana ntago ujye ubesha ariko abantu barabesha abantu batwigira kubesha abantu baratubesha baradutaye yo warambiye ngo mujye yakwirengagiza umwana we ariko data we ntago watureka mana urugo rutumugabo akagenda akamutana abana ariko wo kabarega umugabo atumugore akamutana impinja ariko abarega ijambo rya nabi kavuga ngo nzakubita ababyeyi ngo ndere impfubyi mana warahabaye ujye ubikora ndagushimye mana ko ibyo giye kubikora
hari abafite amazu ku isoko babuze abayagura kubera ibyo bakagiye. Tuje gutsinda umuroza, tuje gutsinda umuroza, turategeka umuroza pe, turategeka umuroza pe, turategeka ibyakudindizaga bihagarare mu izina rya Yesu. Mana ndagushimye umugaragu wahagarara ahangaha ayoborwe nawe umwuka wawe, amavuta mutembe nkamwe atembye kuri Aroni akamanuka mu mutwe agatemba mu bwanu ngo ndetse no kwincunda z'imyenda ye. Ndakwinyize Mana ngo igaragaze mu izina rya Yesu. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Imana ifite imbaraga kandi Imana ishimwe. Pastor Fanny, Imana imuhe umugisha. Twaje hano kugira ngo dusenge Imana. Icya mbere cyatuzanye ni ugusenga, kandi mu gusenga byose birashoboka. Haleluya, haleluya. Mu gusenga byose birashoboka, kandi ndabizi neza ko Imana twiringiye ari umuremyi, kandi ubwo ari umuremyi akaba n'umutware n'umutabazi, kandi ubwo Imana itabara rero. Haleluya, ndabizi neza ko iyo avuganye natwe ari Imana yo kwizerwa. Iyo ubwo ari Imana yo kwizerwa ntigira ubwoba, Yesu aracyahari, kandi ndi ibanga rikomeye. Mu gusenga byose birashoboka, mu gusenga byose bigira gute birashoboka. Umufilosofe umwe baramubajije ngo yaramaze gusaza ari hafi yo gupfa, bamubajije baravuga ngo Imana iramutse ikugiriye neza ukagwaga nko mu myaka 18 mu buzima bwawe wakora iki? Avuga ngo nakora ibintu bitatu. Batega amatwi bazi ko hari ibintu bikomeye agiye kuvuga mu filosofe kandi yari ikomeye. Wakora iki? Abati njye nakora ibintu bitatu. Aha, icya mbere nasenga, icya kabiri nasenga, icya gatatu nasenga. Ushobora kuvuga ngo mu gusenga harimo imbaraga zikomeye. Oke, mwirimbe turirimbe, bansengeye mwirimbe turirimbe, turirimbe indirimbo y'ijana na 164. Hanyuma twinjire mu mavuta yo kuririmba. Haleluya, amen. Yesu.